Aturuka hariya antuka. Uremeza ko yishwe n'inzoga atari wowe? Ntabwo ari jye, kuko yaje antuka. Nta nubwo nese ko mwarwanye kandi wabihakanye. Jewe yaje ko waduhakane ngo nimwarwanye kandi abaturanyi bako baje kubatabara iryo joro. Nta muntu waje kuntabara hano, nta muntu wigeze aza kuntabara, kandi rwose yari yanyweye nawe murumuna wanjye yabonaga yanyweye. Hano hari abaturage bazenda baraza kutubwira. Yego. Noneho njyewe navuye naje rwose hakiri na saa 4:15 ntinze ndeba umuntu hamaze guke bishyira saa 5. Yego. Ntireka nze nihuta, nahetse umwana nako oya umwana baramunzaniye ntariko muzanye umwana kandi nanjye narimanutse ni hano hakurya. Yego. Ntigiye narimanutse ngiye kwirebera umurwayi. Yego. Nze kureba ko yaba yabyutse nako niko namusubije. Yego. Yewe naraje ndakingura kino cyugi. Yego. Ninjiye sanga umuntu reka da.